Data twese turagushimye dukundiye kubaho izina ryawe rihabwa icyubahiro. Bifatanyije n'uyu miryango n'abavandimwe n'abaturanyi bishimiye uyu munsi ari nawe kuba upanze ukawushoje amahoro warinze impanuka z'uburyo bwose ubihimbarizwa. Tugiye gukomeza kwiga ijambo ryawe nk'umujyanama watanze ku isi uguhagarariye. Uzaturinde kuribika mu bitabo aho ujye turibika mu mibereho yacu. Tugushimire izina ryawe, tubyambaje mu izina rya Yesu. Turakoresha igihe kigufi kuko ubuzima bw'umuntu bugizwe no kurya no kunywa no gukora, bikabikwa nk'umunezero w'umuntu wese. Uyu mwana w'inyana wagenewe no kurya no kunywa ntabwo tuwukandagira, ariko n'uwo kumva nawe ubanza. Abenshi cyane mwatanze igihe cyanyu cyo kuza aha, abandi benshi cyane mwanakurikiranye mutegereje n'ibindi byinshi. N'umugeni wari ushakwa nawe arabonetse, n'ubukwe bwari bukenewe nabwo bwasohoye. Yewe n'iyi mvura nta kintu utwaye kuko ibyo dushaka twabibonye, sibyo? Tugiye kuganirira hamwe gusange nderekeza ku cyerekezo cy'urugo rwiza. Ubundi mu busanzwe ikituzanye hano ni ubukwe, ariko icyerekezo cyabwo ni urugo. Ni nawo mugambi gatanga kambere Imana yageneye umuntu mu minezero ine yamugeneye. Umuntu yagenewe kurya, umuntu agenerwa gukora, umuntu agenerwa kuruhuka, umuntu agenerwa kubaka urugo. Ibyo byavuye mu bwenge bw'Imana, nta bashakashatsi, nta bazungu babitanze abandi, nta mukire wabivumbuye, nta muhanga wabitanze abandi, ahubwo ni Imana yabonye ari byo byiza, ibona bikwiriye umuntu wese. Ibigenera abirabura, ibigenera abazungu, ibigenera abakire, ibigenera abakene, abagufi n'abarebare. Mbese yagize neza. Urubu ibyo bintu bine mbabwiye ntabwo bigira mukeba. Nta muntu uravuka ku isi ngo abyange. Njye nabonye n'idini rimwe ntabwo ndi buvuge izina ryaryo. Mu myemerere yaryo abariyobora ntibasabwa gushyingirwa, ariko nabo bavuze ntibavira mwaho ngo bazajya babisezeranye. Ubwo ni ukukwereka ko ari byiza. Uvuga ati nubwo ntazahubaka ariko nanjye nzagira nte, nzabaha umugisha. Urikumva ko nabo bagerageje. Ni byiza rero. Ariko nubwo bimeze bityo, mu migani 24 umurongo waho wa gatatu haranditse hagira hati ubwenge nibwo bwubaka urugo. Iki? Ubwenge nibwo bwubaka urugo. Abasore bakiri aha bakiri bato ntabwo ari ubwanwa bwubaka urugo, ntabwo ari amapantaro, si karuvati, si inkweto nziza. Abakobwa bari aha si amabere yubaka urugo, si imisatsi miremire, ahubwo ubwenge nibwo bwubaka urugo. Ukawubuze ibindi byose abantu bareba nibyo bita hawuzingi, ni igifuniko cy'ikaramu yarangiza wino ni ubwenge. Ubwenge rero nibwo bwubaka urugo. Ubwenge ushobora kubusuzumira ku bintu ndi buvuge bigera ku 8. Nanjye mbabwire ngo musengere ikirere, nanjye ntabwo ndi butinde, twese ntabwo turwaraho. Birasaba ko buri muntu wese ari busubiriwe. Ubwo rero birasaba ko tunagenda tutasitara, ni ngombwa ngo twige. Ariko tukiga tunareba ko gutaha kutarambiranye nako nako ari ku isi. Uyu muhungu n'uyu mubyeyi babishinze bakaba babicuje, none ubwo nabo bakeneye kutwakira banezerewe, sibyo? Ibyo kandi twese turabishaka. Nagerageje gushaka kubyihutisha, ariko nkoresheje kubyihutisha nshya. Hari ibintu 8 umuntu aherwamo amanota iyo afite ubwenge buzubaka urugo. Iyo uzubaka urugo uba ugomba kuba ufite imiganda 8. Bwa mbere ni isano ufitanye n'Imana kuko ariko utanga bwa bwenge. Kabiri ni ukumenya guteganya ibizagutunga, kuko mu buzima bubaho uzarya kandi uzanywa kandi uzambara ntaho ubyibye, ahubwo ubikuye muri wowe. Ubwo iyo umuntu agambiriye gushyingirwa aba agomba kumenya neza ko ubwo avuze ngo ndacutse nziha. Iyo agambiriye kongera gushaka urugo kandi ngo azashake n'ibirutunga iwabo, aba agiye kuba umujura w'amanywa. Aba agomba gutangira kumenya neza ngo iki nzibeshaho, niyo mpamvu navuze ngo ndakuze ntibampa urugo. Cyakora ababyeyi beza nabo bakazaguha 8
ariko ntibagushingirwe ntibashingwe amavuta n'ama n'isabune ya buri munsi uko niwe wavuze ngo urashingiwe kandi urakuze ibyo rero ubugomba kumenya kwishakamwo ibiguhesha ubugingo bizakubeshaho ukarya niyo mpamvu imana tuyikundira iki nizabu ijana 39 ndagushimira ko narimwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje burya kugira ngo umuntu ashingirwe byanze bikunze nuko abanza igishoro cya mbere nuko imana yagize ite nuko yamuremye ubu ngubu yaba ari foto tuzanye hano mbese mwari kwemera ko butaha kubera iki twabonye agahanga gusa mwari kwemera kuza iyo hazi igihimbira cy'amaguru gusa noneho burya imana yarakoze ndagushimira ko narimwe mu buryo buteye ubwoba kandi bwiza gute n'ubu bari gufata amafoto ntabwo bafata aya costume gusa ngo bayimanike nkariya bati nguwo umukwe hari ubwo bishoboka igishoro cya mbere ni uko imana yaturemye tugomba kugiha agaciro kuriya bari kuva ku birenge kugeza ku mutwe aho inyuma nibo twabonye nibo bakwe imana yarakoze yabaremye yabaremeye mu nda z'abanyina iminsi 280 buri wese avukana amagufa 206 afite imihore 640 afite imitsi yumva ishobora gutwikira isi ibyo nibyo imana yamuhaye nk'igishoro niho akesha amahirwe yo kubaho mwakurikiranye neza iyo baza nta maboko hari amaboko atagira intoke igishoro cya mbere dushimira imana umuntu wese uzi ubwenge ni iki nindagushimira ko narimwe mu buryo buteye ubwoba kandi bugize bute ku ngingo ya kabiri ni uyumutunga ni muri zaburi 104 umurongo waho ni wa 14 imana yaremeye nk'ubwatsi yema n'amazi wandunga banywa irema imboga zo kugaburira abantu yarangiza ntiyagarukiraho gusa ibaha n'imbuto ubwo bamwe baranywa imitobe abandi baranywa sinzi utundi bari bunywe simbizi gusa aha ndakeka ko bambe si ugukeka ndabizi ko nta gasindisha bazanye sibyo abasaza bari hano bagakunda ubwo nuko zakihejo naho uyu munsi ntako mubona ariko nabwo murihangana kuko uyu munsi murumva ko batangije kuririmba ubwo hari bigaragara ko ari ibya nyagasani gusa aha ngaha kumenya gutunga gushaka ibidutunga nabyo ni umunezero w'umuryango ni zaburi 128 umurongo wa mbere hahirwa umuntu ubaha uwiteka wese akagendera mu nzira ze azatungwa n'imirimo y'amaboko ye azajya yishima kandi azahirwa uwo ni umugabo umugabo asabwa kubaha uwiteka ni ingingo ya mbere bagore muri aha ngaha bakobwa muri aha ngaha uramenye utazikubitaho umugabo utubaha uwiteka yazaguhinduranyiza aho abagore nk'imyenda niyo mpamvu ukwiriye kureba ko yubaha iki uwiteka kuko nyuma azatungwa n'imirimo y'amaboko ye azamenya ko umwana azarya bitewe nawe umugore azambara kandi akarya ku bwe niyo mpamvu umugabo muri iyi migani ya hano iwacu ho ni umugani w'akarere wenda sinzi kucibwa hose ariko baravuga ngo umugabo yanduruka ari impogazi agataha ari nkame impogazi ni nk'iriya nkame uri kureba hariya idafite inyana ariko ikaba ifite amezi buriya ni impogazi ntabwo mpatuye hano ariko nabibonye kandi sinayibajije ubwo umugabo yanduka kuriya akagenda nta cyajyanye akagira ati ariko simvuze ngo atahanije n'iy'abandi ahubwo ni uko mu mishinga ye yo mu bwenge agomba kumenya ngo mbe bararya iki baranywa iki bazambara iki baziga bate bazatura he bazahinga he umugabo mu mutwe we niyo mpamvu yise umutwe ngo ni umutwe w'umugore we ntabwo bishatse kuvuga ngo ubwo umugabo ni igitangaza ahubwo umutwe niwo rugingo ruruha ku isi ubwo rero nta shema riri mu mutwe kuko umutwe niwo ugize ute niwo uruha yonyine ubwabyo gusa ahangaha ndagira nti ntihatinze ku ngingo ya kabiri ituma umuntu azaba ku rugo rwiza ni uko yishaka mu bimutunga ariko akamenya ko yaremwe n'imana akamenya ko ubwenge ubwo nibwo bwenge bwubaka urugo ku ngingo ya gatatu umuntu agomba kugirana isano n'uwo bashakanye kugirana isano yuzuye n'uwo bashakanye muri zaburi 40 na zaburi kabiri aya itangiriro kabiri 28 haranditse ngo nuko imana yavuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine si byiza ko uyu muntu agenda ngo agira ati aba wenyine ubu barasohoye bagiye kubaka urwabo baretse kuba bonyine buri wese niba yaryamaga amaguru yashinze niba yabaga yatambitse niba bwacyaga yerekeye epfo ubu birahindutse
agiye kwiga kuryama neza agiye kurara hamwe n'undi niba yararaga wenyine yarangiza kuko atayemeye kuba wenyine ntabwo ari kuba wenyine kw'impagarike gusa ahubwo n'uwo musangira imishinga mugashangira icyerekezo mugasangira imigambi mugasangira ubutunzi mugasangira amahirwe mugasangira ingorane mugasangira n'umugisha uyu muntu niwe wavuze ngo si byiza kwaba wenyine n'umuntu n'ubu ngubu abenshi bari ahangaha ndi kubona bubatse ugiye buno wagira ahantu ndi kubona hano hari udushyamba wajya kwihereraho gato ugasanga hariho umuntu wagiye kuhitumanaho hata miliyoni wayisigayo aha ninde waza ari kubibwira urusisiro ninde wagera mu rugo kabihisha uwashatse uwo nuwo watoragura nka miliyoni ntugire ute ntumuhishe ahubwo ukamubwira uti wabimenye byakemwe byagenze bite se ko ndi kubona ufite ibineza neza ati reka ndabankubwira ariko ntubwire nyoko ntubwire mwene nyoko ntubwire umuturanyi ariko uwo mwabwiwe kuzaba umwe ukagira ute uyu muntu arahenze niyo mpamvu ngo si byiza ko uyu muntu agira ate muzasangira ibyishimo mugasangira amahirwe mugasangira n'ingorane niba ari ngombwa rero umugabo yarabwiwe ngo ni ukuraho nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we ariko akaramata njya ntinya aba kino gihe bataza gukurikirana akantu kose akaramata muri kino gihe nako akita patekisi ni umuti wajya bashyira hagati y'imbaho zitazifatanye zigafatana kandi washaka kuzitandukanya zigasadukira ahandi ubwo ako niko bita karamata kera rero cyari yari isharankima yeraga ku biti yarangiza igakura biti bikuze yarangiza bakayihekenya bamara kuyihekenya bamaze kuyinoza mu kanwa bagashyira ku ruguma cyangwa ikindi gisebe icyo ari cyo cyose kigagenda kigafataho kagwagara uko cyakize gusa ubwo bakacyita ngo na karamata uyu mugabo n'umugore bazabana akaramata iyo ni itangiriro kabiri 28 ariko si itegeko ryahawe umuhungu gusa ahubwo n'umukobwa ararihabwa muri Zaburi 145 umurongo wa 10:11 yewe mukobwa ibagiga ishyanga ryanyu n'inzu ya so umukobwa nawe yagiye kubako urwe abagomba kumenya neza ngo niba iwabo bari bafite mu gihe nk'iki ngiki bafite ibishyimbo n'amashaza yarangiza akabagiye mu rugo rugira ibishyimbo gusa ntirugire amashaza yarangiza ntabwo azagerayo ngo atangire ivangwa ariko ngo twebwe iwacu ngo twajyaga yarahaga yavayo akahamucurira ntakamuratire basaza be kuko yabuzemo w'umushimo ntakamuratire ubukonde bwabo kuko yavuyeyo yagize ate abusize niba ashaka bari muri kino gihe cy'imbaraga z'amafaranga n'amamodoka ubwo ntayo bamushyingiranye ntayo yari afiteyo azicara tuzi azibagirwa icyanga ryabo ni iki n'inzu ya se azajya guhera kuri zero cyangwa ahere ku ntango ya kimwe cyangwa bibiri bashaka ibyabo ariko ibyo mucyuri iwabo ntabyo icyakora n'umuhungu nawe ntakagira ate ntakamucyurire ibyo yasanze ngo namubwire ati none wagura amashaza umuntu akirira ati wanyu ndahazi mwaryaga amashu gusa urya gusa naho ibyo kumbwira ibyo urya ugira ko nkugengera oya ntabwo umugore ari nk'umushwi ngo wibwire ko noneho byanze bikunze inkoko niyo ihamagara abashwi bayo bakaza birukanka ariko we murasangira byanze bikunze iyi ngingo ya nshaka ko ntari kuko ari nayo cyerekezo cyayo cyose cy'icyigisho cyacu muri kino gitabo mfashe cyitwa ibihamya umuzingo wacyo wa kabiri paje 666 mu isubi iheruka harimo aya magambo agira ati le bonheur et la prospérité des personnes mariées dépendent de leur union umunezero n'iterambere ry'abashakanye rishingiye ku bumwe bwabo ugiye gushaka umugabo n'umugore batemeye ku bumwe gusa nta munezero nta nubwo batera imbere iyo ugeze ku mugabo n'umugore ukabona banezerewe kandi bagize bate batera imbere bateza ngo umabyibe umwe atajya kubika iwabo undi adahisha aho biri murabyumva neza yarangiza bagahuriza hamwe bikagwira umwe yazana igihumbi hano undi azanye 500 bikaba bibaha 500 noneho ntibibane bo ubwabo ntibacurane baba bitewe n'uko bemeye kuba umwe ariko isaha iyo ari yose batemeye kuba umwe umwe anyuze ukwe n'undi akanyuze ukwe undi akabika ukwe n'undi akabika ukwe undi agakubwira inshuti ye n'undi akagira iye
undaka umwanzi wiye n'undaka abantu bityo bakabaho gaho iterambere n'umunezero w'abashakanye ushingiye ku bumwe bwabo gusa ntabwo ushingiye ku bukwe tushingiye ku nzobe tushingiye ku burebure tushingiye ku bukire ushingiye ku kuba babaye umwe noneho harakomeye ati komase sele ki ay l'esprit chanel petir s'accorde a sele ki ay l'esprit d'esprit none bishoboka bite ko baba umwe umateko na kamere undi afite umwuka wa kristo ntabwo bishoboka kugira ngo baba umwe bareka gutegekwa na kamere bose bakaba inshuti yande ya kristo yarangiza kuko kristo aba gushakira ibyiza yabati rine se me pour rocher yo badahuje umwe bibiri umubiri pense a jisa sero les intrusions de sa propre coeur agakora hakurikije ibyo akunda byo mu mutima we l'autre se me pour l'esprit undi akabibira umwuka cheshare premier egoisme igihe umwe arwanya kwikunda c'est montrer inclination ashaka no gutsinda kwifuza obéir au maître dont era elle la servante akaba ashaka kumvira wa undi shebuja kwa mubere umugaragu icyo nayo ishaka hari ako twitaho ni iryo jambo gusa umunezero n'iterambere ry'utwawe guhera ku nkoko mukazaca ihene mugahera ku ihene mukazaca inka mukazava ku nka mugaca imodoka n'ubumwe bw'umugabo n'umugore niyo mpamvu bakubwira ngo byanze bikunze ni imigani isanzwe ya kinyarwanda bavuga ngo iyo umuntu arumbije umugore ntasara umwana baruko warumbye umugabo nawe ntugire aho utura bageze yakuri agasozi keze byarumba mukagenda asigaye mukazarira musaza mutagize muti mutagize n'ikingana naho mwashimye umusarane bitewe no kurumba k'umugabo gusabyengera ubwabyo niyo mpamvu aha dusabwa ngo tumenye neza ngo ntabwo ntinda kuri iyi ngingo mvuge nti wenda hari buri wese agerageje gukurikirana n'undi kuri iki gitabo paji 122 hatubwiramo amagambo ngiye gusoma 122 harimo ijambo mu kigo bise ngo urugo rwa ubukristo mu muryango haranditse hagira hati ça la foi est impossible d'être agréable à Dieu iyo umuntu adafite kwizera ntabwo yashimisha imana iyo umuntu adafite ntabwo yashimisha imana le salut peut être d'apanage de nos foyers agakiza konyine ubwako gusa nayo ni inkunga y'umuryango wacu iyo abantu bakiriye agakiza barakomera iyo abantu bakiriye agakiza barihanganirana iyo abantu bakiriye agakiza barakundana iyo abantu bihanganiye bakiriye agakiza bajya inama niyo mpamvu n'agakiza gafite uruhare mu kubaka ingo zacu ne inufo kuruware vivre en conséquence tugomba kwizera kandi tukabaho nk'ibyo twizera avoir une foi une confiance en le bras branches tukabanza kwagira kwizera kandi tugatega amakiri atajegajega kuri Yesu ni devotion fait d'un tempérament emporté mu gihe twuba ku rugo wirinda imyifatire irakara ubusabusa imyifatire igirite irakara ubusabusa uzasanga bitahiye uzasanga nta kinyobwa gihari kandi wasize amasaka yeze birashoboka ko uzabwirirwa kandi mu nzu byari bihari birashoboka ko ushobora kubona ukabona mugiye kubagara nyuma kandi mwarahinze mbere ntukaba umuntu urakara ubusabusa ujya kubaka urugo yirinda kurakara ubusabusa e controle nos paroles tugomba kuyatugenzura n'amagambo yacu ushaka ko urugo rwagwiza agenzura niki ubukristo nyabwo boneka mu rugo tawubonera mu nzira aho uteranira naho ugenda naho ukorera hafite uburanga nk'ubwo ku ifoto ibyiza ni ukugaragara iwawe imvugo yawe nziza ikabonekera iwawe l'importance de grande victoire umuntu utarakara ubusabusa kandi uzi gufata amagambo ye niwe wa mbere ku isi ugira insinzi zikomeye mu buzima bene aba nibo bagaragara ko ari intwari nibo bihanganye epfati sinon nous selon les esclaves de Satan niba turakazwa no gusabusa niba dupfa kwivugira uko tubonye byanze bikunze tuzaba imbata za Satani dushobora kuba imbata za Satani toutes paroles harigneuses désagréables impatientes et chagrines est une offrande que nous déposons sur l'autel de la majesté satanique yuri wa ukavuga amagambo abishye ukavuga amagambo ababaza ukavuga amagambo atarimo kwihangana ugakunda guhembura gahinda mu bandi ubutuye ituro rikomeye ku gicaniro cya Satani uramenye utazaburi wawe ngo uburi gutura nde Satani uramutse uvuze ijambo ribi yamuje ariko akarenge ke kave hano wa muhungu rero
buriya umuntu ku isi ubu ngubu hari abategetsi bane hari umugabo arategeka umugore agategeka umwana yaza agategeka n'igihe cyaza kigategeka ese buni ugiye kurwubaka ubugomba kumenya neza uti nzategeka n'umugore azategeka umwana nakura azategeka n'igihe kizadutegeka usaba kugira ubwenge sasa abari gupfa kurangara abo bategetsi bane kwako nimwe bihanga bibiri ntibitekwa umwazatereka undahirike rero uyu muhungu yagerageje gushaka kurwubaka arangije yegera se arangije aramubwira ati rero data kuko ndagukunda uza nkaguha ariko nawe akarenga kaha kararambiranye mbwira ayo ushaka yose nyaguhe ariko ube mu rugo umusaza rero yari yarariye amasaka ntabwo yari yariye kano gatubuka yari atuje mu bwenge murazi ko abantu bariye amasaka bari barariye neza batandukanye n'aba bakawunga ni ubugari bari batuje burya iyo umuntu yariye amasaka aba afite ibyumba by'ubwonko bikora bingana n'impeke z'ihungu noneho ku bw'ibyo arangije aricara avuga ati rero ntabwo yirakaje arangije ati ese mu mutima umusaza aratekereza yari afite filozofi arangije aravuga mbese wenda hari mbaje nkaba nta kintu cy'umwana mujya musoma mujya mwumva abasore babuno bamenya guca umugani w'insigamugani bigana ibyo bari bagize bate aba babivuze ko batari bari bizi bakaba bari bazi kuvuga aba bundo bo si byo ariko ubundi yashobora kuvuga ate atazi no kuvuga ngo data cyangwa runaka ahubwo bakora ngo ni imana uvuga se ntabwo babishobora rero uyu musaza aricara bati uyu mwana ushatse yuko mbara amafaranga yampa ngo ngende ubutagira yayakura he ko nzi ko umwana wanjye ari umukire nta mafaranga yabona ariko se ndamwigisha nte kugira ngo mwigishe neza uyu musaza acura ubwenge abaza ubwenge bwe ati niki ndi bumukorere ndamukorera ibyo yankoreye ari umwana ndiyishuka ibyo yankoreye ndi umwana ari iwanjye nicyo ndi bumukorere icyumba bamuhayemo ntabwo yagiye kwihagarika hanze uyu mwana yigeze yihagarika hanze ushobora kubabaza ari umwana kwa nyina mu mugongo yihagaritse hanze yitumye he uburiri yaravuga ngo niramuherekeze hanze umunsi umwe gusa umusaza arabikora yabanzaga umwana yabanzaga guhina ibirago n'imyenda yagiraga ate umukobwa agiye kumva yumva ariko inka zitangiye kumusanga muri saro nuko umusaza akaba hanze ari gukina yicaye ku gatebe bambi hanze igihe cyo kwihagarika akagaruka mu cyumba umukobwa ajya kuri telefone roza ni za mazimwe rero abahereye ko arahamagara ati noneho se sinzi ibyo yagenze niba yasaze byanyereye yagenze bite ati icyumba ntiwareba cyane nuko ahangaha nimugerageza gukurikirana neza ahangaha murahasanga ibintu bikomeye cyane nshaka ko mwumva maze umuhungu aza yarakaye uburakari ari bwose ari nk'aho yamukubise agatinya kumva muri sosiyete bavumva ko yakubise se yarangije avuga ati iki cyumba wakigize ute nari ndi kwiyishyura nagikoreye bya bindi wakoreye icyumba cyane ko ni cyane none se kurambiwe ari umunsi umwe nawe utuzuye ngewe wararangije imyaka ibiri wajya kuba igitambambuga ukajya mu mbuga yarangiza ukagira ute iyo mbuga wayifatanya kuyinyaramo no kwinyamo none sinari nanjye no ku mbuga wowe urambiwe n'umubiri nuko barumwe umusore n'umukobwa cyakora umuhungu byahereye ko kuba ari bana aritike akunda kuhera ko acokombura arangira ati indishyi ya papa ntabwo nayibona arangije n'umukazana ubwenge buratahuka ibinure byari bihari by'ibimaso hose biba bivuyeho arangije aravuga ati papa uhereye none arangije vuga icyo ushaka undi ati icyo ushaka ntimwakibona
icyo nshaka mutabo ibyo nabakoreye mwebwe ntandishye mfite ndabizi ngewe ndu mubyeyi amafaranga natanze murwaye ayo natanze mushingirwa ayo namutanze mwiga ayo natanze mwakomeretse ayo natanze mwaburaye inshuro naciye mutazi kwihehera no kwiyambika timwayabona mujye mumpubuvungukira bw'ibyo musigaje niho ibyo kumpa ntabyo mugira uje wubaha inde nuko akurivuga iteko rya gatanu uje wubaha sona nyoko none iyo umaze kwicara umaze no gushyingirwa babari babiri bababaye bane harimo nyoko na nyoko bukwe akaba mwose na so bukwe bose uzagira ute uzabakunda byakunda nirukareka kurwubaka kuko ruzaba imyenge ingingo ya gatanu n'umuntu nawe wavukana abo muvukana nubwo waba waravutse wenyine abavutse bonyine murabona ko tutaturanye ngo naba narababuje kukubwira ariko abo muvukana musangira incyuro mugasangira abavandimwe mushobora kwibutsanya imipaka wowe waravutse uri muto utari uzi aho umurima wanyu ugarukiye yonyine ubwabyo gusa abana babo ashobora kutagukunda umwana wakagukunda ashobora kutaguha umwana wakaguha ashobora kutagufasha abana banyu bagafashanya byanze bikunze bibiliya iti ni byiza ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje mbaye nkubara nibura ubyerekana byongera ubwabyo gusa nibwire ko ndaba ntabivuze ntabwo no kurengura ndaba mvuze by'ukuri nibwira ko uyu mukobwa n'uyu muhungu ntabwo bigeze bandarika none nawe utashye ubwo se ko batangaritse ntabwo nigize ndarikwa byatewe n'abavandimwe babo ngo abavandimwe babakoreye icyo batagize bati batikoreye ubundi ubukwe ni wo murimo udakorwa mu kiryango ahubwo ukorwa mu kiryango mu kivandimwe no mu gituranyi icya kabiri ni urupfu igihe cyose uzi ko ubukwe utabucyuza wenyine wababwira abona akababwira ati rero mwabahungu mwe musanzwe muri n'abagorozi data birazwi ngaho muhaguruke mwiririmbire yatoranyijwe bayiririmba barahemba uyu wayoboye gahunda bakwiyoborera gahunda barisengera hariho byinshi batikoreye niyo mpamvu ujye ukunda abavandimwe hari igihe n'iyo bataguhaye bakunywanira noneho ni byiza ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bagize bate bahuje aho nta nubwo mfatinda byonyine ubwabyo gusa yarangiza uyu muhungu azakunde baramukazi be niba bahari ari kumenya ari mbarwa ariko mu muryango bari sibyo noneho kubw'ibyo kubera iki iyo arwaye biroroshye ko ahamagara mwene se cyangwa mwene nyina cyangwa umwana wa mwene nyina ngo aze ari we uteka aze ari ukura ibijumba rero ntukibwire ngo muzahora muri bazima gusa no kugora bigira bite n'igihe azabyara yarangiza imana ibahaye urubyaro yarangiza babandi akari bo baza bakamesa imyenda muri aya majyambere bakoropa muri aya majyambere bakwanika matera muri aya majyambere baba ari bo bajya kuzana imyenda y'umwana mu ruhengeri biroroshye cyane abavandimwe ntiwabura icyo ubakorera abahungu iyo ari bene se ari abagabo banyu niko bavuga byonyine ubwabyo gusa biroroshye ko ari bo bajya hano ndi kubona imihanda itari yaba myinshi aha ngaha biroroshye cyane ko ari bo baca ibiti hariya bagashyira mu ngobyi bagaheka bakajyana ku kabaya uyu muhungu yagize ate yarwaye bagakoresha amayinite batazishyuza bitewe n'uko bari gukorera ari wo bagize bate ni byiza ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana n'abagize bate bahuje noneho ni byiza gusa ariko ni n'iby'iki ni iby'igikundiro ni byiza burya ntabwo wenda benshi muzi iby'igikundiro ariko ndagira ngo byongere ubwabyo gusa nimunyura hano gato cyane mwicume imbere abenshi baturutse aha mwagiye muhabona imodoka ni nziza ni umweru ariko nta gikundiro ifite nta misaya ifite ntiwahera ku maguru hose uyirebye avuga ngo hano hari imodoka yarangiza ngo ariho umuntu umunyitse sawa ariko utari w'ikigori wayirarana ubusiramu se yabuze esanse
kubera iki iyo bavuze ngo ikintu ni cyiza kandi ngo ni iki iki gikundiro na kamaro cyiza cyo nuburanga igikundiro ni na kamaro mu mico isanzwe buriya iriya ngiri hariya nyiraya ayikomoraho ifumbire sibyo harya buriya yamutanze kwituma kubera iki umwanda utamugirira akamaro ariko uwinkikaga ubwo noneho umwanda wese ubigikundiro ariko uwinka nta kamaro byonyine ubwabyo gusa niyo mpamvu ku ngingo ya gatandatu umuntu n'abaturanyi be ni imigani 27:10 umuturanyi aruta umuvandimwe uri kure iyi si y'uruzerero dutuyemo bamwe birirwa bazerera mu bwenge bakarara bazerera mu bwenge hariho n'abavuye iwabo bashaka ubuzima handi wajya kubona ukabona uwo muturanye ntuzi ubwoko bwe ntuzi naho avuka ariko ni urahuraho niyo mpamvu yuzirikana ngo nikibirita abana bagitanze kanyagirwa umuturanye akagutiza ashobora kutagutiza ukamuguraho nabwo abagize neza niyo mpamvu umuturanyi aruta umuvandimwe uri kure iyo umuntu afite ubwenge mu kubaka urugo nta gusuzugura abo mugize mute abo umuturanyi inkoko y'umuturanyi ikubyutsa mutasezeranye ikakubera reveye yarangiza yabika nawe wagambire kuzinduka ukagira ute ukabyuka niyo afite inka ari haruguru y'iwawe akakwima amata yayo hari icyo atashobora kukwima uko iganga ni uko itamase imvura ijigwa igakukumurika ajyana umurima wawe akaguha ifumbire mutaguze iyo nka nayo irakabaho buriya hari iyo iri biramanuka birengera parisere yuwe byanze bikunze niko bigenda ashobora guhinga ukagura iwe yatera igiti kikoza umwuka w'iwawe umuturanyi ntimukamusuzugure ntimukamwange muzamukenere muzamwifurize ibyiza arunguka nawe ukunguka yahomba nawe ugahomba ku ngingo ya 7 umuntu n'inshuti ze uri kumva neza hari inshuti uri kumva neza inshuti ni nziza mu migani 17:17 bari kumuvana mwavukira gukura abandi makuba ariko inshuti nayo hariho inshuti iramba ku muntu mukamurutura n'umuvandimwe ukajya kubona ukabona gukoreye ibirenze ibyo uwo mwavukanye agize ati ubuzima buba bugomba no gushakwa mu inshuti kandi igiheruka tuganiraho ni cy'8 ngo umuntu nawo bahuje kwizera umuntu ni iki ni muri Matayo 23:8 Yesu arababwira ati ntihakagire uba muri mwe umwigisha ahubwo mwese muri abavandimwe mwese muri iki muri abavandimwe iyo umaze kubona abantu muhuje kwizera hari ukuntu musangira ingorane mugasangira n'amahirwe mugatabarana mugakundana mugafatanya mukerekeza hamwe mugahumurizanya mugahanana mugateshanya ibibi bitewe n'uko muhuje kwizera rero isano nziza ni ukwigirana n'Imana isano nziza ni ukumenya kwishaka mu gisubizo isano nziza ni ukubana neza n'uwo washatse isano nziza ni ukubana neza n'abakubyaye isano nziza ni ukumenya aho muvuka nabo ari abantu gatandatu ni ukubana neza n'abaturanyi 7 ni ukugira inshuti 8 ni ukugira icyerekezo cyo kwizera rero ntagiye kure cyane reka twifurizanye twese kugira isano nziza n'Imana n'abantu bose tuba umugisha ku bandi tugira ubwenge ubwenge ni bwo bwubaka urugo mu izina rya Yesu. Amen.